Reka ngusuhuze uwakurikiranye televiziyo y'u Rwanda muri aka kanya by'umwihariko ngo ikaze mu kiganiro ishya. Ndabizi ko mugikunda muri benshi cyane. Wowe rero duhana rendez-vous ukahaboneka igihe tukubwiye ngo turaje, ukaba wicaye imbere ya televiziyo yawe ukadukurikira, hanyuma twaza no kuri YouTube ukadukurikirana, cyane cyane abatari mu Rwanda bakabasha kureba ibiganiro byacu. Reka tugusuhuze tunagushimire. Ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi, aya meza yacu uko tuba turiho tuyibane n'ubundi turahari. Ngewe ndi Cyuzuzo, ibumoso bwanjye hari la beauté elle-même Michel. Ntabwo kiri bari kiri umuntu uburyo unyintroduze buri gihe biranunga. Umeze neza se? Umeze neza, nawe umeze neza. Sava umenya Michel ku munsi we mubi ni hando hari umuntu ari kuvuga ati I look good today. Michel yagire rero wawe ndi wita beauté incessante nyina hora, you know. Ariko umeze neza? Umeze neza. Uraberewe? Thank you. Hanyuma rero duhereye iburyo bwanjye, hirya gatoya hari umwe mu bantu bazi ubwenge niziye kuri aya meza, dushobora no kuburana nkavuga ndi reka nkubwire ngiye kwemera nsindwe ariko mburane. Ikindi kandi turakwakiriye ahubwo. Ikindi kandi akaba ari umwe mu bantu narababwiye uri caring ubaho, yitwa Christelle. Christelle sava cyo turakwakiriye. Abantu bamaze iminsi avuga Cyuzuzo ari Cyuzuzo ye shako ndu muswayi mutabizi avuga rigari ari nigiye Cyuzuzo afata indege akajya kureba uko bimeze ahandi tugarurira amakuru kagabo ndu muswayi murazabyemera bari mane sa neza dene rasa neza ku mutwe umwitero ofet ku mutwe ayo matrice bakunda kwakoresha mu fashion show run show ugasanga bamaneka ibyo bintu basuka kandi bigezweho cyane. Hari salon njyamo rero bakampambura bagafuramo bagahita banasusukira. So peace kuri Marina, banyitaho rwose ntako batagira nari kubarambyeho cyane iyo umuntu atagufata nawe buryo usubirayo. Hanyuma Aisa la confidente elle-même, self love elle-même, nkunda ukuntu ufitanye ubushuti bwihariye n'umukobwa wawe. You are very inspiring ukuntu ubana n'umwana wawe. I think hari ababyeyi benshi babireberaho. How are you doing? I'm doing great. How is married life? Oh my god, I'm enjoying it. Tuze tugutekere abandi badamu baratubwira ngo ngwino ufashe ufite abashyizi ngwino ufashe ufite abashyizi. Oya njyewe buriya simbizi menye mbishoboyemo ndagerageza, kandi ikindi iyo mfite abashyitsi mba nshaka ko inshuti zanjye nazo ziza zikinjoyinga zitavunika mu mirimo. Aisa is a very good host. Yo nabyemeza rwose, ntabwo abashaka kunaterura iswitu abishoboye yanagutse. Ikiganiro ishya cy'uyu munsi mu kanya gato cyane ni hot topic. Rero hari ubwo mujya kubona mukabona kuri social media zacu tubabajije ikibazo runaka, ejo mukabona turimo turabiganira hano kuri aya meza. No kugira ngo mugire uruhare mu biganiro byacu, ni kenshi mutwandikira muduhereza ibitekerezo, mutubwira amasuje twavugaho, ama hot topic, ze test twakora n'ibindi bitandukanye. Hari n'ubwo rero twababajije tuti ese ni ibihe bibazo wifuza kubaza abantu bari kuri aya meza, mu kanya gato turabisubiza. Ariko reka natwe tugire uwo tubanza kubaza twicaranye hano Aisa mu minsi ishize tubanze dutanga amashyiga impundu. So Aisa mu minsi ishize agira atya yicare arebana n'umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa repubulika, nyuma baraganira amubaza ibibazo bitandukanye. Uri kumwe n'umwe mu bantu tujya twakira kuri aya meza, Oswakim, tunamushimire cyane ko yitaba igihe cyose tumuhamagaye. Waricaye muravugana Aisa, njya ndi mbabwira ngo ari confident, nari ubwo wabonaga ari gutitira akajya mvuga ngiye ndi hariya, rero naba ndi munsi yariya meza akajya mvuga muri kunyumva nyakubahwa. So rero mbere yuko tuvuga ku bibazo abantu bagiye batubaza, reka tubanze tukwibarize nawe, sibyo? Wagiye uganira na nyakubahwa perezida wa repubulika, ndetse abantu baranabikunze, ngira ngo ni nayo interview ya mbere yari agize, ubona ko nyine harimo kuganira atari interview, arimo araganira namwe, bisa naho mwatwinjije wagira ngo yari yabajyanye muri salo haburaga icyayi ngo bimere nkaho nyine muri abashyitsi muri kuganira. Ariko it was really good, kandi ntabwo byabujije ko muganira ku bibazo biri ngombwa ndetse n'ibyoroheje. Ese ayi
reka duhere ku munsi baguhamagara bakakubwira bati rero Aisha watoranyijwe uzaza uganiriza umukuru w'igihugu byari bimeze gute bitunyuriremo en fait ni za confidence bavugaga kwa kundi telefone guhamagara ariko nari ntago mbere nimero yine narayitakaje umwe mu bakozi bakora hariya mu rugwiro noneho ampamagaye arambura noneho ngarutse kwa kundi nimero yine nimero nyamagara nyihorere ariko yibigezeho ndavuga ariko reka nongere nyamagara ndayihamagara nsanga numwe mu bantu nyine tusanzwe tunaziranye nyine arambwira ngo ese biramutse bikunze ko umukuru w'igihugu ya guha interview wa buri tayari yo kugira ngo umukoreshe interview cyangwa se muganire mbitekerezo ndamwanire why not ni nuko nasubije nyine nawe yumva kama you know ukuntu mbivuze why not bikunze je ne bidakunda ntabwo bikunda nyine like so ariko numva mu mutima nyine makantu kumva kishimye ariko numva kame munagara ibyo ndavuga bwa nari press conference ari ukugira ngo wenda maybe nzayobore ibibazo nakire ndakire wowe ubaze nuki ntabwo numvaga ko ari interview iri personnel cyangwa se iri personnel non kondangije arambwira ndavuga se ni press conference wenda ushaka ko moderating cyangwa oya arambwira ngo radio interview president ashaka gutanga radio interview ariko turi no kureba n'izihe radio za mu hosting aba host se ya ndamubwira nishaye mahirwe nyabonye nayishimira ngo sawa ndongera nkuvugisha so nyuma rero yamvugishije ambwiye ko biri confirmed ko rero nzaganira n'umukuru w'igihugu ati rero itegure ushake nibibazo uzamubaza aye nguko ngaho turi kuvuga iyi interview ni ya mbere president akoze mu myaka 15 ishize akayikorana na radio iri private radio yigenga izina interview akora mu Rwanda azikorana na RBA platform turiho ariko ni interview ije rimwe mu myaka 15 abantu bajye kuvuga ngo harimo izindi televiziyo zo hanze nizo hanze guys ziri hano rero chapeau ya umuntu ashaka kuguhita donc yibaza urumva bamaze kuguhamagara nawe amaze kubyakira ko ari byo noneho murahuye nyirizina urabona ukuntu twebwe tuba twimagine umukuru w'igihugu ko hari ukuntu ateye abantu bagenda bamuvuga mu buryo bugiye butandukanye cyane cyane mu by'amarangamutima batise wenda uriya muntu se wamwegera uti wamukora mu kiganza wagira gute wamudushushanyiriza gute aye ese ni umuntu twavuga mu cyongereza uri friendly ushobora kuba wakwegera mu buryo bworoshye urumva iyo utari wahura n'umukuru w'igihugu abenshi ubona mu mubona mu mubona mwebwe oya cyose kuba tukira abana mu mubona mu mastade mukabona yagiye muri outreach ariye mu baturage urumva nta hantu muhurira no I'm sorry I knew she was going to flex on us. So ariko urumva buri muntu wese abashaka kwibaza like mpuye nawe guri cyamaze kumaze se namureba ese byagenda gute ise aratinyitse nkuko warubibajije ari friendly cyane ariko ni hahandi umubona ofite urumva nanjye akenshi namubonaga muri press conference asa nkaho aza nyuma kahita yicara ntubone bashe kumubona gutya mwegeranye so nuko ngo nkimubona twegeranye nahise mbona niba abasaza nyine b'abanyarwanda bitonzemo batameze nyine batagira ibintu byinshi cyane batajagaraye ubona ko ari ku murongo ariko nanone uhora smiling buriya abantu benshi ntago bari bazi ko smiling rwose no mu kwinjira akinjira aje kudusuhuza yarasekaga yaduhaye rwose ikiganza mwiriwe neza mwiriwe aseka nyine ku buryo iyo umwegereye ubona ari wa musaza uri full of stories inkuru nyinshi ku buryo muramutse mugiranye umwanya wo kuba muri kumwe ntago yakuboha ya kuganiriza inkuru nyinshi mwatera inkuru igiparu byose muri rusange so rero ari friendly ku rwego iyo uri kumubona hanze kubera protocole kubera akazi arimo ubona wamutinya ariko muri kumubona kutamutinya Aisha aravuze ngo iyo umwegereye ubwo ntagiye kwibaza ibibazo by'umuntu iyo wegereye so kuko abantu bajya bibaza ubwo ndi kubaza ibibazo nyine bya bibazo bisanzwe niba ngo twebwe tumubona muri stade tubona harimo abantu benshi ugasanga harimo n'imihumuro itandukanye perezida humura ate tunabifatanye n'ikiganza ngo arakomeye okay ubuse ndabivuga gute ahubwo urona abasaza b'abanyarwanda ntabwo buriya bakunda impumuro zipika cyangwa se bya bintu bisakuza ngira ngo niyo bipitse maybe byamurya no mu mazuru ntago navuga ngo ahumura ati
no musaza w'umunyarwanda utabasha ku impumuro y'irinetre eh ntago navuga ngo za parfum ntago wa decrive irinetre sinzi nimba yitera parfum cyangwa atayitera kuko ntago nayumvishe ko mutera like ni irinetre kabisa ku buryo ni hahandi aninjiranyire ngo urana ko twe turi muri room harimo abantu benshi yarahiyarije wenda ko amadirishya ashobora kuba adafunguye mo ahubwo ushobora gusanga impumuro nyinshi zamubangamira anyway ya ariko mu kiganza cye haroroshye ntago hakomeye ariko ntago horoshye bya bindi byo kubona umuntu nta kintu akora harimo akantu k'agasirikare nyine mukoranye ikiganiro muragikoze kira like urumva hari ya sentiment nyine y'igihe wari uri kwitegura noneho birabaye urumva hari nkugira ugera nko mu kigo kibazo cya gatanu ugatangira gumeka uvuga ati you know what ibintu biri kuba ubu nta kibazo uri ku relax urasohotse ikiganiro cyarangiye mwifotoje uratashye ugeze mu rugo tubwire iyo uko kuntu wiyumvaga ese ntago wageze ngo nta kibazo namubaje ukora ina byanditse cyangwa ngo nakiyoje uko bishaka nihe sentiment wari ufite urumva twari dufite telefone ariko ikiganiro kigiye gutangira telefone tuzishyira ku ruhande kugira ngo tube concentre ubwo ntabwo wari uzi urumva ko amafoto yacu yari yagiye hanze kuri social media abantu bari kudukurikira kuri radio ntabwo uri kuvuga abantu bari kumva twabajije gute abantu bari gutekereza gute kimwe mu bintu bya mbere ikiganiro kirangira gitangira hazemo ari umuntu abenshi barakunda kumbaza nta koba wumvaga mufite ako bakaba uri gutegura iki kibazo ubu se ndakivuga muhe display nge kintu nasengaga cyane ni ukuba ngomba kuvuga ikinyarwanda cy'umwimerere kitari buve kivanzemo icyongereza cyo kwa kundi kwacu usanga mu kazi kacu tuvanga buri munsi mvuga mana umfashe ikinyarwanda cyanjye nkuko nkizi koko kize kuza ari cya kinyarwanda cyanyacyo noneho urumva ukaba ufite se abwira ijambo hano nakoresheje ukajya kubaza mugenzi wawe iri jambo urabona noneho urumva aje rero yadushyize alezi ukuntu yaje aseka ukuntu yaje atuganiriza mwiriwe mumeze neza aricaye turamusobanuriye ko interview iza kuza kugenda aravuga ngo it's okay nta kibazo rwose ndahari ndi tayari ibyo bintu byose bidukuramo ubwoba so mu gusohoka rero urumva abantu bose telefone yanjye arimo missed calls abantu bamamagaye ibiki byose ama felicitations wakiri umukuru w'igihugu urumva rero nahise nsohoka nasohotse ufite numva ari umuntu twaganiraga ahubwo nta bindi ibintu byinshi nibaza ubwo rero ahubwo kwakunda abantu bakubaza ibibazo byinshi nibwo byatumaga nongera gutekereza kuri ya interview ariko ubundi yarangiye rwose wumva wagira ngo twari turi mu rugo turi kugana njye nagezemo hagati numva ntago ari interview numva ni conversation umuntu yahita nibaza tukiri muri icyo kiganiro urumva cyuzo akomoje kugusoza ariko buriya mu kiganiro haba mbere yo gutangira ikiganiro hagati mu kiganiro hakaba no gusoza cyagiye mu wamufata akaruhuko urabyibuka wowe na Swakibara aho mwakomozaga kuba bakurikiye kuri radio batababona mukavuga muti reka tube dufashe akaruhuko turagaruka mu kanya in between byabaga bimeze bite umukuru w'igihugu mwahitaga muganira ibindi mugaseka cyangwa arahaguruka hari ibindi byabaga ni ukuvuga ngo harya twafashe break ebyiri urumve iya mbere twayifashe tutamubwiye ngire ngo noneho yarabanje akomeza yicara arangije atubaza bimeze neza turamubwira yego bimeze neza arangije aravuga ati harya tugiye gufata break iminota ingahe turamubwira iminota itanu ngoke ngo ubwo se nasohoka gato nkagaruka mu kanya turamubwira ati nta kibazo arasohoka arongera agaruka ariko ntabwo ari na bya bindi byo uvuga ngo ni protocole ngo cyangwa ngo ni uko ari we mukuru w'igihugu ngo ubwo break ngahita oya yarabanza akavuga ati naba nsohotse akadusaba nyine kumva ko twari aba host nitwe tujye twamuhostinze nubwo wenda wumva ni we mukuru w'igihugu ariko umva kaka discipline ikinyabupfura cya kinyarwanda cyiza rwose cyo kuba abantu baguhostinze nta gusohoka gutyo utanababwiye ngo bigenze gutyo ahita abwira ati rwose naba ngiye se nkagaruka mu kanya gato ati yego rwose iminota itanu mu kadomo yabaga hari yakaba yagarutse vraiment ariko se yahise ikindi kintu turi kwibaza twabajije wowe umaze gutaha sosiyete ariko nifata abantu kuko buriya ni perezida wahuye nawe wa repubulika ntabwo ari perezida w'amagare cyangwa ibindi bya bajya bita ba perezida n'ibindi wa koperative yari perezida ni perezida w'igihugu nyuma yaho muri sosiyete hari pre interview na post interview abantu ngo bagufata gute
mu minsi ya mbere hari ukuntu Kristo urabyibuka yatubwiye Ayisa mu minsi ya wasuzaga n'abantu kuvuga ngo duhe umugisha umugisha president duhereze nizere kutakara by'intoki no ariko muri rusange ngewe abantu banzi cyangwa abankurikira kuri social media I am just me ku buryo society hanze abagutekereza nibyo ndi kuvuga urumva umuntu ahita yumva ari privilege iri hejuru kandi koko ni nabyo umuntu wenda ashobora kwita gufata kuri standard wenda yari nakaita kuzamura kuko arimo nkabambwiye ati ubu noneho nibwo waba umunyamakuru so ariko ku bantu bisanzwe wenda kuvuga ngo wenda ngo hari ikintu biri buguhindureho ngo muhindure uko wagenda guko wagira ubute no that's not me I'm just me and I'm waiting for another big interview as well ariko bora natwe twahuye nawe kuko ngo uyu muntu ishuti yahuye nundi ukumva nawe urimo nawe urimo iyo umuntu umwishya akoze icyo kintu umwishya iba yari umwishya natwe turimo guys tunafata kanya urakoze cyane Ayisa kubituganirizaho and congratulations wakoze akazi keza cyane we nawe Swakim we are proud we are so proud of you reka noneho tujye kubibaza abantu batubajije ku mbuga nkoranyambaga hari umuntu witwa Iradukunda Fabrice yavuze ngo hari ibintu by'ubucuti Christelle yarabyukijeho ngo ko mbona muri inshuti kuva kera ni irihe banga mwakoresheje kugira ngo mutindane ngo kubera ko ngo kubona abadamu babishuti by'igihe kirekire biragoye abenshi ntibaburi ibyo bapfa merci beaucoup ninde ugiye kumusubiza ngira ngo twese twagira bishuti ariko nibaza ko tugira turubahana turubahana burya iyo wubahanye n'inshuti yawe ntago mukunda guhura n'ibibagonga n'ibiki ngo mugongane kuko ufite limite aho ugarukira nawe ukagira limite ahagaritse kuri jyewe nibaza ko ikintu cyatumye tuba inshuti duhuza nuko tunubahana yego tukubaha ibitekerezo bya buri wese ikindi mbona tuduhana umwanya wo kwemera gushwana nta hatazagira utubona hano akagira ngo wenda duhora duseka sino gushwana duhana umwanya wo kutumvikana ku kintu runaka ariko tukabiganira nk'abantu bakuru tukumvikana hari igihe nyine umwe ashobora gukosa hari igihe umuntu umwe atubahiriza uko twumvikanye kuko iki kiganiro ni projet tugomba gukora twese nyine nk'uko twayiyemeje ushobora gukererwa n'urugero ushobora gusiba kenshi nabyo birashoboka n'urugero ibyo rero ntago byabuza ko mwe mumbwira mutari ko se cyuzuye n'ibicuri kandi simbifate personal ntibikureho ko tuguma turi inshuti ikindi nuko tudukunda no gusohokana anyway nyuma y'akazi kenshi tuba turi kumwe tukaganira uretse n'ikiganiro tukaganira n'ubuzima busanzwe ikinekeza ko nuko tumaze no kuba bakuru urana byo birafasha maturité kwa kundi uburi mukuru mu mutwe inshuti zawe utangiye kuziha agaciro nyako ngo ngendibuka ko mu myaka 10-15 ishize inshuti wabagufite nyinshi cyane nawe ubwawe utibuka ugahora uri mu bintu nk'ibyo byose bijagara ariko kukura ugenda nawe uvuga ati kanaka ndamuhereza umwanya we uko nanjye nshyiramo imbaraga ze ambaza uko meze ansura nanjye niko nagombye kubikora so icyo ngicyo rero ubucuti ni icyo ngicyo ntabwo ari kuvuga ngo umuntu araguha nawe ni ukumenya wa muntu kuhaba hari n'undi watwandikiye hano yaravuze ngo njye ndabakunda pe ariko nihe nama mwagira umukobwa w'imyaka 22 usoje kaminuza utarabona akazi wirukwaho n'abagabo benshi bamwizeza ko bamushakira akazi azira uko ateye ngo amabuno amaso amabere n'ibindi ari ushaka kuryamana nawe yes niki mwamugiraho nk'inama kuri njye nibishashe bajya bavuga ngo amashangarara agira umu araka cyane agahita zima no kumenya ko abo bantu bagushakaho nyine baragushakaho uyu munsi kuko abantu ukiri muto yawe ugifite ibyo bintu byose ariko ntekereza yuko projet nzima yibagejeje inzi imbere nta n'umwe wayigufashamo cyangwa se uyu munsi watsikiye ahantu nta n'umwe waza kugusha kugukuramo so ubuzima rero n'ubwawe mwana w'umukobwa ukamenya yuko amataye yego ni meza amaso yego ni meza ariko abantu ntago ngira ngo bazakwibukira kuri ibyo wari utunze bazakwibukira ku bwenge bwawe wari ufite mu imbere ndetse n'ikindi ufasha abantu muri sosiyete so kuba udafite akazi ni etapu uri gucamo twese twagiye tuyicamo wasanga duhora tunayicamo urakomeza ukarwana ni icyo ngicyo yes ikindi hari icyo twakongeraho kuri hari undi witwa Tina ngo ingiye nari narakibajije Christelle ariko reka ngisubiremo mubona bikwiriye ko umwana w'imyaka 18 yemererwa gushaka byongeye ngo ababyeyi babyemeje ku bwanjye mfite impungenge z'uko abana bamwe bazaba baba forced into marriage kandi n'aba bagabo bakuze bahanirwaga gutereta utwana duto ntawazongera kubavuga kuko baba bazavuga ko agejeje imyaka
bitekereza iki cyuzuzo nayise ah ngiyewe hari imyaka mba mbona umuntu ari muto buriya urana nkubwo dufata indangamuntu ku myaka 16 ariko ntago bivuze ko uhita uba responsable ngira ngo ni uburyo bwo kukwereka ko watangiye gukura hari iby'indangamuntu ikwemereye ugatangira none mu mutwe wawe gutekereza icyo iyo ndangamuntu ivuze imyaka 18 imbere y'amategeko uba ushobora gukora icyaha ugahanwa nk'umuntu mukuru ariko nanone ntekereza ko ari hahantu amategeko akwereka ko wakuze ariko hari ahantu utaragera already abahanga bavuga ko l'opportunité ngo irangira gukura ku myaka 25 imyaka 18 kuri nge ntekereza ko ari imyaka uburi kwishakisha urinde ukunda iki niki wihanganira niki ushoboye rero kuba washaka uri umuhungu cyangwa umukobwa w'iyo myaka ntekereza ko muba mukira abana ntago byakagombye kuri nge ntibyakagombye kuba ibisanzwe cyakagombye kuba ari ikintu gitunguranye kimwe nuko kubyara uri mutoya bibaho ariko ntibyakagombye kuba ari norme ni bitunguranye rero mfite ubwoba ko wenda umwana w'imyaka 18 urangije secondaire utaramenya gushyira ubuzima bwe ku murongo ashobora kuzakubitana n'umugore wenda ungana nanjye imyaka 32 umugabo w'imyaka 39 akamumanipira kandi udafite aho uhungira burya ari we muntu uzi wenyine biroroshye ko umuntu burya kumanipira ashobora kuguhohotera mfite ubwoba ko bizica generation ntoya ni ku giti cyanjye yewe mbitekereza mu buryo buri butandukanye gusa ku kintu yakoze hano yavuze kandi nanjye nshyigikiye ni ku kintu cyo kuvuga ngo afite ubwoba bw'uko umwana ashobora kuba forced n'umuryango kugira ngo ashake ku myaka iyongeye ngavuga ngo biterwa nawe ubwawe n'ibyifuzo ushaka kuko hari abantu tuzi bubatse kuva bakiri bato kandi uyu munsi babanye neza nabo bashakanye kubwanjye sinibaza ko ushatse ukuze cyangwa uri mutoya bidetermina kuzubaka neza kubwanjye ahubwo numva yuko bigomba kuba amahitamo yawe niba uri umukobwa ufite uwo musore mukundana ukaba ugiye gushaka kuko udatwite kuko hari bamwe bazana icyo kintu ngo ngusanga ngo nimpa ntuze iri tegeko ngo ruko ngo byagaragaye ko hari abakobwa benshi baba batwita kuri iyo myaka bakifuza kubana nabo bateranye izo nda ariko bikanga so kubwanjye sinibaza ko gutwita bivuga ngo uhite ushaka umugabo ahubwo bivuga ngo ese uriteguye gushaka kuri iyo myaka 18 kuko ku myaka 18 ibintu byose urabyemerewe keretse iki gushaka so kubwenge mvuga neska niba wemerewe kunywa inzo nzoga wemerewe gutwara imodoka ushobora no kugonga abantu ugafungwa wemerewe gukora ibindi byose ukaba wanafungwa nk'umuntu mukuru kuki utashaka no kuri iyo myaka n'amahitamo kubwanjye Okay nge na sinzi we ibitekerezo mwatanze byose birumvikana nge mba ntekereza umuntu w'imyaka 18 nange nakwirewa ku myaka 18 nare w'uburyo nari akamara navuga nti kama ubuse umuntu yajya mu rugo nyina akaba umuntu ariko gusa nyine nkuko mishara bivuze na mahitamo ariko nge kuri bwanjye umuntu w'imyaka 18 mba numva ari umwana ntago ari uko ari umwana utajya ushaka akazi ntago ari umwana utagira ute kuko nabyo na mahitamo mu gihe n'ubundi cyumva ari umwana ashobora gukomeza amashuri yakavuga ati nge wenda cyari umwana ndakomeza amashuri yanjye mpaka wenda nzayigenya arangize gutya na gutya kenshi no mu rugo umwana w'imyaka 18 ntabwo uhita umbwira ngo ujya gushaka akazi uramubwira ati komeza amashuri yawe kuko abenshi ku myaka 18 mu Rwanda baba barangije secondaire ntabwo uhita umbwira ngo ujya gushaka akazi akenshi uramubwira ati uriga hehe no kaminuza urakomereza hehe so kuri ngere numva rero ko gushaka bitaba option rwose kuko numva ko umuntu akiri umwana so undi yavuze uraho neza mama inyange mama inyonyo no firstly uri umuhanga rwose keep it up rwose cyo uri umuhanga natwe se tubyemeza se njye ndifuza kubabaza ese ubu buri wese ku giti cye yaba yarageze igihe agacika intege muri career arimo ese niba byarabaye mwabigenje gute ngo mwongere mukomeze urugendo ikindi tubazi ko buri wese agira ibibazo bye mu buzima busanzwe buri wese nubuhe buryo akoresha ngo bitagira ingaruka ku kazi I mean ukaza kuri radio television with the same energy kandi nubwo buzima busanzwe byaba bitameze neza ukabasha gukomeza mu nsubize please yitwa Kizere afite n'izina ryiza cyane ngira ngo buri wese yagira experience sharing ariko ngiye byambayeho ngomba kuza maybe ko ari mwishya cyangwa kuri radio sinibuka neza ariko hari ubwuza wumva utabishaka umva nako kazi yaba byashoboka ukagasiba kubera iki ufite amarangamutima atakwemerera kuba wakora ibindi so nibaza ko ikintu cya mbere ni uko ubasha gusepara uri mu kazi ntabwo uri mu rugo uri mu kazi kora ibyo usabwa kubwanye niko mbita
Be determined. Why? Ni busha kurira Michelle. Nzo kurira off air. Hands. Ariko ni buri mukazi. Seka ukore nkaho nta cyabaye ukora akazi kawe neza usoze. Ubundi wongera usubira ugiye kurira. Noneho ku cyambere career ya wigeze ucika intege mu mwuga wawe. Oya. Yewe niba ari ikintu nshimira Imana nta kintu kiranshi intege cyatuma mva muri uyu mwuga. Ahubwo nshimira Imana yuko nkora ibintu nkunda. Binatuma n'igihe numva nacitse intege mvuga nti ariko iki kintu nicyo warotaga. Wari waragisabye Imana uvuga turashaka kuba umunyamakuru soka. Cyuzuzo kugira ngo tugende gutya. Yego nge hari igihe nigeze gucika intege hari ukuntu cyane cyane urabizi yo turi muri rutine y'akazi buri munsi ukora ikintu kimwe hari igihe ugera ukavuga ati ibintu ndi gukora bifite sense kumvura bihiweho gatoya ariko ikintu nzi nuko kuri aya meza twese twabikoze tubishaka ari n'ibintu twifuje kuva kera icyo kintu rero ndavuga nti mfite amahirwe yo gukora akazi nkunda nifuje kuva kera reka nkomeze nyine nshaka ikintu gishobora kumotiva se mfate konje mbe ndetse gukoraho iminsi mikeya nshaka ikindi kintu gituma nyine nduhuka mu mutwe ngaruke mfite energy nshyashya ibyo rero narabigerageje hari nubwo rigeze kuva mu itangazamakuru nshaka kandi kazi h'umwaka n'igice ndawumara njya kuri radio nko ku gatandatu gusa cyangwa singeyo byamfashije kongera gukumbura nsubirayo ariko igihe wenda udafite ubushobozi bwo kubikora ushobora gufata konje niba ari akazi wafatamo konje ukayiteganyiriza ugafata umwanya wo gusa naho ubyirengagije nyine kugira ngo uze kugaruka wongeye wabikunze hanyuma rero ngewe rero kuza ku kazi simbizi ngiyeho nemera ko akazi dukora ari customer care bivuze ko hari umuntu ufungura radio arwaye hari umuntu ucana radio nawe ari muri depression atishimye juste ashaka yasaha cyangwa yamasaha tumarana yo gutuma ahindura ibitekerezo ngiye rero niyo bimotiva kuvuga ngo niba ndi bitwenge nze kuri radio mbe bitwenge kuko hari umuntu uza kunyumva kubera ko nyine mfite blague mfite inkuru ndi kumumotiva ibyo rero bituma nyine mvuga ngo ngomba kuza nk'aho icyo kigana ari icyanyuma nkoze kuko ejo nshobora kutagikora ejo ubuzima bushobora kumpindukana musigemo nyine image nziza ntasigara ahangayikiye ibyanjye kandi nawe yaraje kwibagirwa ibyo bimuhangayikishije So yewe ntekereza ko gucika intege bibaho mu kazi nange byambayeho kenshi maybe n'ubu nshobora no kuba mbirimo ariko ukagira aho akenshi yemba numva ari n'ukurambirwa like hari igihe ukora ibintu bimwe mu itangazamakuru igihe usanga urimo urakora ibintu bimwe wenda nuko kuri ubu ngubu hajemo ko umuntu akora byinshi ugakora social media influencing ugakora kuri radio ukaza hano kuri televiziyo wenda byibura bikagira ikintu biguhinduraho ariko nange hari igihe kigeze kugira numva mpanze radio kuri rwa rwego bwo nk'ubu ngubu biragoye ko wasubiza kuri radio deja narayihaze already so rero ntekereza ko nabyo bibiza mu gucika intege muri ka kazi kawe ukumva cya kintu ntugishaka ugagerageza guhindura urumva na kugerageza guhindura nkajya muri office ngo ndebeho gatuko bya bintu ntakomeza kubihaga nubwo ntari buve muri carrière ndimo nshobora ahubwo kuyishakamo ubundi buryo bwo kuyikora butandukanye nuko nayikoraga mbere ariko gucika intege bibaho ihubwe ikiriho ni ikihe n'ukwicara ugatekereza ukavuga ngo harya ni igiki nakora ntahinduye carrière yanjye ariko nkagikora mu buryo bundi buza kuza kongera kungaruramo zambaraga naho kujya ku kazi ibyo wacitse intege bibaho twese turi abantu duhura n'ibibazo ariko ikintu kiriho nuko wirengagize kuko aka kazi karadutunze gafasha imiryango yacu karadufasha natwe ku giti cyacu ese noneho ka kazi kanjye ngomba kugaha agaciro nkanagakora neza n'umutima mwiza ahubwo nyuma nkajya gushaka therapy wenda mu nshuti zanjye cyangwa se kuba professionnel That's so nice. Ntekereza ko gucika intege ntabwo dushaka kuba ko bitabaho gucika intege bibaho n'ibya buri munsi ahubwo no kureba mu buzima icyiza ufite buri gihe nkunda kuvuga icyo kintu cyo kuba grateful kwishimira bimwe na bimwe ugifite mu buzima kuko bikwibagiza challenge buri gucamo so icyo ngicyo kirahari gucika intege mu kazi ni ikintu gisanzwe njye akazi kanjye gasanzwe nkora akabamo n'ibintu by'imibare sales handi ama target ufite pressure hehe na hehe hose ugomba gukora so gucika intege hari igihe bizamo ariko akenshi iyo byaje ubwo ngubwo ubwawe n'igihe nicara nkavuga ariko ya CV yanjye ubundi imeze gute uwayikoraho so kugira ngo na moving unemprove ushake n'ibindi bintu ukora kuko uzi neza icyuzana you know your value you know how you can contribute n'ahandi ntabwo bivuze ko hahantu uri bahagutereye imizi hari kore ufite icyuzana ushobora no kuba wanagitanga n'ahandi
surtout ko buraducika intege mu kazi sina routine gusa bura namvironi mu bukoreramo kuko hari abantu bakora ahantu bagakora imyaka 30 the same thing ariko burya akabyuka yumva afite imbaraga zo kujya so hari akazi rero kadufrena hahandi ubo ubyuka udashaka kuva mu buriri icyo gihe rero ugomba kugerageza gushaka ikindi kintu ukora cyangwa se kuhava cyangwa se gushaka izindi opportunity kugira ngo bya bintu bitamera nkaho byakokamye icyo navuga kintera imbaraga yo kuva mu bintu ibyo ari byo byose bya buri munsi hari ama tips bagenda batanga kuri mental health ikintu wakora igihe cyose wumva uri hasi hari kuganiriza inshuti hari gusoma ibitabo hari gukora sport hari kwirinda none bya bindi bikokama kuguma mu buriri cyane kwihugiraho ibyo bintu byose ugeraho ukabivamo ukavuga toke noneho nimba nzi neza yuko ni mu gihe kibi kitari cyiza ndabyuka saa 11 nkore wenda jogging ibintu nk'ibyo kugira ngo ubwawe kuko ubuzima n'ubwawe mbere yuko ubugabande. Sha ibibazo rero abantu batubajije ni byinshi harubaje ngo ntango duheruka gusanga abantu aho bari ubwo nize test tuziyaranja mu minsi iri imbere mwongere muzibone ariko iracyahari gusa iminota yadufashe ladies reka dusoreza aha ngaha bashimire cyane ko buri gihe hari ikintu bavuga ngo you come with your A game nta na rimwe muraza nyine muri down hari igihe umuntu wenda muri twaza kumeza ari down ariko abandi bakamuzamura which is very good mwakoze cyane Aisa mwakoze kutubera umutumirwa uyu munsi mwakoze kunyakira reka rero tubasezere tunabashimire ko mwabanye natwe naho ubutaha bye